Nari mboshywe rwose mu mwijima mwinshi, sinari nzi Yesu wavuye mu ijuru, yambohoye ingoyi zose nari mfite. Haleluya, nsigaye ndirimba Yesu, igitangaza pe, igitangaza pe, rwose ni igitangaza ko Yesu yanyishije umwuka we wera, niwe ujya unyobora uzangeza iwanjye mu ijuru amahoro. Iyo ngeragejwe n'umwanzi Satani, ngo niyo ntambara nambaye ukwizera, ijambo ry'Imana niyo nkota yanjye, kandi rizangeza mu ijuru amahoro. Igitangaza pe, igitangaza pe, rwose ni igitangaza ko Yesu yanyishije umwuka we wera, niwe ujya unyobora uzangeza iwanjye mu ijuru amahoro. Nyura mu misozi, nyura mu mataba, aho hose niko harushya umutima. Njya nsaba Uwiteka kugira ngo amfashe, Uwiteka nawe ntatinda kunyumva. Igitangaza pe, igitangaza pe, rwose ni igitangaza ko Yesu yanyishije umwuka we wera, niwe ujya unyobora uzangeza iwanjye mu ijuru amahoro. Mu gihe nanirwa mu rugendo rwanjye, ndebesha ukwizera ibiri mu ijuru, tuzatumuruho ndetse tuzahazwa. Yesu Umukiza niwe waturaritse. Igitangaza pe, igitangaza pe, rwose ni igitangaza ko Yesu yanyishije umwuka we wera, niwe ujya unyobora uzangeza iwanjye mu ijuru amahoro.